Yes, reka dukomeze na episode ya 8 ndetse muribuka kangaha umukobwa wacu yari amaze kuba yabwira umugabo ati tugende mbe nagusinyira umugabo wanjye agomba kuba yaza gukora ahangaha, ati nta kindi kintu agomba kuba yakora, agomba kuba yaza akaba ngaha mukajyamo umuhembo ayo mafaranga rwose. Umugabo nawe wishakiraga abakozi niko kuba yabwira umugore ati dukomeze ahangaha ujye kuba wasinyira uwo mugabo wawe rwose azaze kuba yakora. Ni nabwo twabonaga cya kigabo kindi cyashatse kuba cyamugira umugore cya Jonathan ahangaha n'ibitama kiri ahangaha kiri kuvuga ati nyuma na nyuma ni wowe, ati ndakubonye, ati uratekereza se uri bubashe kuba wancikira hehe? Niba cyari gikora amahanga simbizi cyangwa se cyari gishinzwe ikimahanga simbizi, cyatangiye kuba cyavuga ati wangirije ubuzima bwanjye, ati ngiye kuba nakwishyura, ati kandi uraza kuba wabibona, ati ntabwo ncika. Datinze barakwereka umukobwa wacu yinjiyemo ahangaha aje kuba yasinyira umugabo we Kim. Disi yari amufitiye impuhwe ngo nta kazi agira, niko kuba cyaza ahangaha umukobwa ari kuba yasinya gitangira kuba cyavuga ati ngo hey we aturanyibuka. Umukobwa nawe niko kuba yahindukira arangije arikanga aravuga ati Jonathan, ati gute waba uri ahangaha? Jonathan nawe niko gutangira kuba yamubwira ati ndahangaha nyine, ati se wumvaga ubuzima bwanjye waraburangije bwose? Ati ubu ngubu, ati ibyo ngiye kuba nagukorera, ati uzabyifuza cyangwa se uzabitekereza no mu bukecuru bwawe, ati bijye bikubabaza. Cya Jonathan ahangaha umukobwa yatangiye kuba yakibwira ati reka nigendere. Jonathan niko kuba yamubwira ati sha, ati ubwo wangaga kuba washyingiranwa nanjye cyangwa se wakanga kuba umugore wanjye, ati ni nabwo shapitire yanjye y'ubuzima bwo kubaho neza yarangiye, ati rero ubu ngubu muri uyu mugoroba ugiye kureba ibyo waba wakihurira nabyo, ati ugiye kuba uwanjye rwose, ati na bya bindi byose ngewe, ati ngiye kuba nabikubitaho da, ati ahubwo hama hamwe. Kumbe barakwereka aho ngaho cyari kiri, barakwereka bise naho byari mu bice cyangwa se muri zone za kampani ya Kim Group, kuko urabona ko aba supervisor ndetse na Kim chef wabo cyangwa se CEO wabo bari bahari ari kuba yababwira ati mugomba kuba mwahubaka vuba aha hantu hakarangira. Rushimusi wacu we akazi kari kabashije kuba kakomeza ari kuba yavuga ati ariko wahamye hamwe ukareka kuba wangora nkikorera ibyo nkora namara nkigendera, ati ubwo wangaga kuba washyingiranwa nawe, ati buriya waransebeje rwose, ati gute umukobwa nkawe, ati yakanga umuhungu nkanjye? Umukobwa yakomeje kugundagurana n'ikigabo aho ngaho ndetse ikigabo cyashakaga kuba cyamufata ku ngufu. Umukobwa atangira kuba yahamagara ati ni Kim, ati Kim ntabara, nyakubahwa Kim kugera ahangaha nawe yatangiye kuba yavuga ati madamu wanjye ari kuba yampamagara. Jimmy niko kuba yambwira ati se uratekereza yaba ari ahangaha ari kuhakora iki? Kim niko kuba yambwira ati ariko ndi kuba namwumva. Umugabo urengera ati Kim, ati Kim ufasha. Kim yavuye yiruka ahangaha sinzi nuba arasanga umugore wiwe ikigabo kitamaze kuba cyamukuramo imyenda kikaba cyamucurikamo boro yacyo. Cya Jonathan cyakomeje kibwira umukobwa wacu ati ese wakekaga biriya byari birangiriye ahangaha? Ati ubwo wansigaga na biriya byana byawe bitagira papa wabyo? Disi cya Jonathan ahangaha cyamubwiraga nawe umukobwa niko gutangira kuba cyakomeza kimukuramo imyenda. Kumbe muri ako kanya umusore wacu Kim nawe yari yahageze aho ngaho niko kuba yakura ikigabo ku mukobwa arangije atangira kuba yagishota ingumi. Kim rwose muri ako kanya yabashije kuba yatabara niko gutangira kuba yabwira umukobwa ati humura uraza kumera neza ndahangaha. Jonathan kuba yareba neza yatangiye kuba yavuga ati sha, ati ni wowe ka gasore kantwariye umugore, ati bakubone. Kumbe bya bigabo niko kuza byisuka byimena, bosi wabyo bishumuriza Kim. Kim niko gutangira kuba nabyo yabikubita imigeri. Cya Jonathan niko gutera intosho kigiye kuba cyayikubita umukobwa. Umusore niko kuba yagifasha arangije gikubita umugeri ahantu habi hamwe cyashakaga kuba cyakoresha kiri kuba cyakubita umukobwa. Ari umukobwa wacu niko kuba yatangira kuba yahamagara Kim. Arisa niko kuba yabwira Kim ati sheri uri ahangaha? Ati uri ahangaha rwose. Ikigabo niko kuba yakibwira ati kubera iki staff yacu cyangwa se abakozi bo ahangaha bafite abakozi bameze gutya bahohotera abandi? Assistant Jimmy niko kuba yabwira boss ati banza ujyana umugore wawe ku bitaro cyangwa se banza ujyana Alice ku bitaro, ati ibindi bisike ndaza kuba nabyikorera, ati ndaza kuba nabikemura. Kim niko kuba yaterura Alice arangije amukuraho nganga mujyane ku bitaro.
uyu nguyu assistant Jimmy niko kubabwira ati kiriya kigabo cya Jonathan niko kuba yakibwira ati iki kigabo kigomba kuba cyakurwa ahangaha ndetse kikaba cyajya no kuba cyafungwa kigahanwa. Ati gutinyuka kuba cyahohotera umugore wa bosi Mr. Kim. Jonathan niko kuba yakumva izina Mr. Kim ndetse yari amuzi ko ari we company manager cyangwa se company CEO wa Kim Group. Bidatinze Kim yazanye Alice kwa muganga. Muganga niko kuba yabwira Kim ati nyakubahwa Kim, ati ntuze kuba wahangayika rwose, ati umugore wawe ni shoke ntoya yagize, ataraza kuba ameze neza mu kanya kari imbere, ati ntuze kuba wahangayika pe. Muri ako kanya assistant Jimmy yahise yinjira, arangije atangira kuba yabwira nyakubahwa Kim ati umuntu washatse cyangwa se watanze mu pasi umugore wawe bakaba bashaka kuba bamufata ku ngufu, ati twamuturakinze twamumenye, ati telefone ya Terry niyo yabashije kuba yahamagara rushimusi. Ubwo rushimusi bari kuba bavuga yari wa musore Jonathan washaka kuba yafata umukobwa wacu ku ngufu akaba yamubatura cyangwa se yamukubitamo curubaro yiwe akaba yamufatisha. Umusore yatangiye kwiyumvira. Assistant Jimmy aramubwira ati kandi uwo mukobwa uramuzi ni Terry umwe uherutse kwirukanwa muri company ndetse wari uri gukoraho proje imwe na Waterfront Garden. Kim niko kuba yamubwira ati ndashaka ngo uwo mukobwa mwe mwamunshakira mu muzana ahangaha, ati nkwereke ibyo mbasha kuba namukorera cyangwa mu isomo. Barakwereka uwari wagiye gushaka umukozi ugomba kuba yagusha hasi umuvandimwe wiwe, barakwereka abagambanyi ahangaha bari bahuye. Terry yatangiye kuba yabwira kirumuna cya Kim ati ibyo wantumye gukora byananiye. Kirumuna cya Kim niko kubakuruka gitangira kwa cyamukubita kimubwira ati gute watinyuka kuba wantenguha, ati si wambwiye ngo ni akazi aturaza kuba wagashobora. Terry niko kuba yahaguruka arangije atangira kuba yasaba imbabazi, aramubwira ati biriya nubwo byanze, ati mfite undi mupango. Raji niko kuba yamubaza ati ufite uwe mupango? Terry niko kuba yamubwira ati uriya mukobwa niwe wakoze kuri ya proje ya Waterfront Garden, ati kandi yabashije kuba yatsinda abifashijwemo n'umuvandimwe wawe Kim, ati kandi urumva ibyo ngibyo ntibihuye n'amategeko habe na gatoya, ati kandi urumva tubikoresheje ati uriya mukobwa byabasha kuba byamugiraho ingaruka ndetse zikaza no kuba zagira kuri Kim. Raji niko kuba yamubwira ati genda ubikoreho nk'aya amahirwe yanyu. Umusore wacu Kim yatangiye kuba yakitegereza umukobwa ndetse akomeza kuba yakishinja amakosa ko ari wowe wabashije kuba watuma umukobwa aza kuba yahangayika cyangwa se yahura na biriya bibazo. Yakomeje avuga ati yataba ngewe cyangwa se ngo ube wagiye hara kuri seti kunshakira akazi, ati nta kintu cyari bubashe kuba cyakubaho bayeho. Ati se Alice naba nakubwiza ukuri ko numva gukomeza kuba naguhisha, ati biri kuba byandambira cyangwa se biri kumbera umutwaro kuri ngewe. Ibyo ngibyo yari ari kubivuga ndetse kari sanga gasinzire niko kuba kakanguka gatangira kuba kitegereza umusore wacu Kim, gatangira kuba kamubaza ati umbwiza ukuri, ati se sheri, ati nicyo uri kuba wampisha. Umusore niko kuba yatangira kuba yamubwira ati ngiye kuba nakubwiza ukuri muri aka kanya. Ese umusore agiye kuba yakuvuga cyangwa no kubeshya? Agiye kuba yamutangira kuba yamuganiriza ngo amubwire. Utwana niko kuba twazanga tuzanye na assistant Jimmy tumubaza ati mama tumeze ute, ati uri kuba wakiyumva gute? Mama niko kuba yatubaza utwana turi gukora icyangaha. Utwana niko kuba twatangira kuba twambwira ati mama, ati twumvishe ngo wakomeretse, ati rero njye na musaza wanjye twagombaga kuba twaza kuba twakureba. Twana twatangiye kuba twabaza mama watwo icyaba cyamubayeho kugeza naho akomereka. Papa niko kuba yitanguranwa ahita avuga ati mama wanyu ni ngewe watumye akomereka, ati ataza kuba njye ntabwo yari kuba yakomeretse. Mama niko kuba yambwira ati ariko wikishinja amakosa, ati ibingibi ntaho uhuriye nabyo. Umusore niko kuba yambwira ati ariko ngewe, ati narakubeshye, ati narakubeshye rwose, ati kandi sinyishoboye kuba nabika ibinyoma, ati habe na gatoya birandemereye. Akana niko kuba kabwira papa wake ati mama yanga abantu bamubeshya cyangwa se bamuhinduka cyangwa se bamutenguha, ati rero utagerageza kuba cyangwa se gute waba waragerageje kuba wabeshya mama. Papa kuvuga ati ko mama wa yanga abantu bamutenguha, ati se ibingibi byashoboka gute? Alice niko gutangira kuba yamuganiriza inkuru, aramubwira ati njya kuba nabyara aba bana, ati hari umuhungu cyangwa se hari umugabo twabashije kuba twaryamana, arangije ntirinda nibwo nabyaye aba bana. Ati rero uwo mugabo muri uwo mugoroba igihe yansigaga
yambwiye ko azabasha kuba yagaruka ndetse akaba yamfasha kuba yita kuri aba bana. Ati none reba ubu ngubu, ati yaragiye rwose umuti wamperezayo. Ati rero sinumva ko hagize undi muntu ubasha kuba wambeshya cyangwa se wambabaza. Ati nta zindi mbaraga rwose mfite zo kuba namuha. Ati nta mbaraga mfite zo kuba natanga, ndarambiwe. Ese umusore araza kwemera gutandukana n'uyu mukobwa ko nabimubwira nta mbabazi ari bubashe kuba yamuha? Kumva umusore akiri kuba yabitekerezaho, Assistant Jimmy yatangiye kuba yamwongera mu rye. Atangira kuba yabwira mama wacu Alice ati rwose yabashije kuba yakubeshya kandi ibanga rikomeye cyane. Ati yakubeshya ko yari ari kuba yashaka akazi ahangaha kuri sayiti, ndetse kandi ibyo ngibyo nibyo yagombaga kuba yaba yakubwiye. Niko kuba yamukora ati se si byo nyakubahwa Kimu? Umugore niko kuba yamubaza ati kubera iki ibi ngibi byaba ngombwa kubimpisha? Ati ntabwo wakagombye kugira ikintu mpisha, wakagombye kumbwira. Umusore niko kuba yamubwira ati nagombaga kumekinga sure ko abana bacu bameze neza. Ati sinshaka ko hari ikintu kizababaho cyangwa se kizabababaza. Alice niko kuba yamubwira ati sheri ntukitere stress ndahari. Ati tugomba kuba twafatanya kandi ndabizi Imana nayo izakomeza kuba yadufasha ndetse itugenderere dukomeze dushoboze tube twaca mu byo turi kuba twanyuramo. Iryo ni isengesho rya Alice, turishimiye rwose Alice kandi arakoze kuba yadusengera kubwo kuzakomeza guharanira inyungu z'umuryango. Yakomeje amubwira ati rero tugomba kuba twava ndetse ahangaha yatangiye kwibutsa umugabo we ko afite inshingano zo kuba yajya mu rugo akajya kuba yakora ya design ya waterfront garden, ko atari yayisoje kandi agomba kuba yayisoza. Ndetse kandi hari ibyo yagombaga kuba yakosoramo kugira akomeze kuba yaba uwa mbere muri kampani wakoze igishushanyo cyiza cyangwa se imbonerahamwe nziza. Barakwereka muri ako kanya bahise bahitamo kuba bataha ndetse umukobwa ajye kuba yamererwa neza ari mu rugo ndetse n'umugabo we wari kuba yamwitaho. Umukobwa yatangiye kuba yamubwira ati ese ko ukiri maso? Ati ni iki kiri kuba cyakubangamira? Kimu niko gutangira kuba yamubwira ati mfite inshuti. Ati inshuti ya kera? Ati ariko muri iyi minsi ifite ibibazo. Ati ifite umugore. Ati ariko ifite ubwoba ko uyu mugore atazabasha kuba yamubabarira kubera ibanga yabashije kuba yamuhisha. Saga n'uri kwivuga ndetse ari kumera nk'uri kuba yakicira urubanza, ndetse muribuka neza ko ari uri kuba yakivuga ahangaha. Kandi umugore we yari yamubwiye ati ngiye n'umuntu uzongera kuba yambeshya. Ati ntabwo nzongera kuba namubabarira rwose. Ati igihe cyo gutanga imbabazi cyararangiye. Umukobwa yatangiye kumubwira ati iyo nshuti yawe ishobore kuba ari ikigoryi cyangwa ifite ubucucu. Ati nibitekereza ko umugore we atabasha kuba yamuha imbabazi rero ati ubwo yamukoreye ibintu biremereye rwose. Ati kandi yaramubabaje atagomba azabiryozwe. Umusore nawe yari ari kumva aho ngaho ndetse ari kuba yatekereza ati ubu ngubu ati sheri wanjye nzabasha kuba namunyura hehera? Ese azamubwiza ukuri? Namubwiza ukuri umukobwa azahita ahitamo kuba yagenda areke kuba yakundana nawe. Kandi uyu mukobwa disi turabizi niwe mama w'abana b'uyu mugabo, ndetse n'uyu mugabo niwe musore babashije kuba baryamana imyaka ingahe ishije. Ndetse barakwereka ahangaha hari Kanyamasuku waje, ndetse mwibuke neza ko yari yasezeranyije umuvandimwe wa Kimu ko bagomba kuba bakibiye waterfront garden ndetse bakagira ibyo babasha kuba bayikoresha kugira ngo babe bashyiriye umukobwa wacu Alice hasi. Yaje ahangaha yambaye ubupfukamunwa ndetse ari kuba yakikoresha amasuku arangije niko kuba yakanduza umukobwa wacu wari uri mu kazi. Agiye kuba yamuhanagura umukobwa aramubwira ati reka ndaza kuba nabyikorera. Ati ahubwo kanjye kubanza nisukure. Umukobwa wacu yari ari kuba yakora kuri projet ya waterfront garden, ndetse kandi abangaba bari aha niyibazanye ndetse niba araje inshinga baje kuba bakiba. Ubwo amaze kuba yagenda agiye mu cyumba cyo kuba yakisukura, wa mukobwa wacu cyangwa se umugambanyi wacu Teri yasigaye ahangaha ari kuba yafotora ari kuvuga ati ibyo wakoze byose ati uzabiryozwa. Ati se wakekaga ko wapfa kunshyira hasi ko wiboneye? Amaze kuba yafotora aho ngaho niko kuba yakitegereza ka gakapu kacu ndetse k'umukobwa Alice arangije kugafungura. Mwibuke neza ya saha wa musore wacu Kimu yamuhaye muri episode ya mbere ibanza ubwo baryamanaga, yayisanzemo isaha ya Rolex ndetse ihenze cyane.
niko kuba yavuga ati iyi saha irahenze cyane rwose, ati uriya mukobwa Alice ntiyapfa kuba yayigurira, ati bivuze ko ari umugabo we wayimuhayemo nk'impano. Ubwo yahise ayibika mu mufuka, aravuga ati ngomba kuba nayijyana, ati nzarebe icyo uzasobanurira umugabo wawe Kim. Ndetse iyi saha mwibuke neza, ntabwo yari ayijyanye azi neza ko ari Kim wayimuhaye, ndetse kugira ngo azabashe kuba yamenya umugore wiwe. Akwereka Tera amaze kuba yajya kwiba, yahise ahamagara wa musore wacu Raji ndetse wamwita second master. Yatangiye kuba yamuhamagara aramubwira ati ibishushanyo byacu cyangwa se ya design twashakaga, ati ubu ngubu biri mu biganza byanjye rwose. Umusore niko kuba yamubwira ati komeza ugume ku mupangu, ati kandi uze kuba wabikora neza, noneho urase mu cyico. Akwereka Alice nawe yavuye mu busukuriro asanga imashini ye wahangaha iri kwaka, niko gutangira kuba yayegera avuga ati kubera iki imashini yanjye iri kwaka, ati kandi nibuka ko ubwo najyaga guhaguruka ahangaha nayizimije. Amasaha yo kujya mu kazi yari ari kuba yagera, ndetse n'abandi bakozi nibwo bari kuba bakinjira mu kazi, ariko umukobwa wacu Alice we yari yabyutse karaza mu kazi. Nuko batangiye mu kazi, niko gutangira kuba babona mu magurupe yabo bari kubohereza ya design yabo ya waterfront garden ndetse yakozwe n'umukobwa wacu Alice. Bari kuba bababwira ati kubera iki mwakoze igishushanyo cyacu, cyangwa se kubera iki mwibye design ya company itari yanyu, ati ibingibi muzi ko mwabihanirwa. Alice nawe yaje kuba yashungera, atangira kuba yakibaza ati se ibingibi noneho ni ibiki, ibingibi ndabyita ngo iki, noneho ninde wabashe kuba yabikora. Abantu batangiye cyangwa se bamwe bakorana colleague ziwe zatangiye kuba zavuga ati si ya design yakozwe n'uyu mukobwa, ati gute yaba yaragiye kwiba kopi z'iyi design akayizana. Arakwerekana cya supervisor bari bakigaruye hano, gitangira kuba cyareba umukobwa ariko ntibyagira ibyo kivuga. Barakwereka muri ako kanya igitaraganya anama kahise gaterana kagombaga kuba kafata imyanzuro. Barakwereka Raji wa mugambanyi wacu ufatanyije na Teri yatangiye kuba yavuga ati gute twashoye amafaranga arenga amamiliyoni mu gukora design ya waterfront garden, ariko mwarangiza mukayiha abantu badashoboye. Ati ibingibi murumva biri buze kuba byakwitwa ngo iki, ko biri buze kuba byatera igisebo kuri kampani yacu kuba twarafashe kopi ya design y'abandi bantu akaba ariyo dukoresha. Ba bakozi bakorana na Alice batangiye kuba bavuga ati iyo design yakozwe na Alice, ati agomba kuba yakwirukanwa rwose. Ati gute umuntu ujya gufata design y'abandi akaba ariyo azana muri kampani. Umusore Kim abonye bose bari kwibaraguzwa ndetse bari kuvuga ubusa, niko kuba yahaguruka arangije aravugira ati ibitekerezo byanyu mwese nabyumvishe, ati ariko mwivuga ngo umuntu duhite tumwirukana by'aka kanya, ati ubwo bwaba ari ubwana, ati ikipe yanjye iri kuba yabikoraho, ati turaza kuba twafata umwanzuro kandi indi design irasohoka vuba. Ahangaha umukobwa wacu Alice yaratashye ndetse aza kwigunga hano wa wenyine, ntiyacana n'amatara mu nzu. Yatangiye kuba yakibuka ukuntu bamwe bakorana batangiye kuba bamucira urwa pirato bavuga ati uyu mukobwa rwose ni umunyamururumba, atarikunda cyane. Ati nyuma y'uko akoze project bakamuha ya mafaranga 1000, ati yashakaga n'andi none yabashe kuba yayigurisha. Ati mumwirukane, ati mumwirukane rwose, ati uyu mukozi ntabwo agomba kuba ahangaha. Supervisor we yari yicecekeye, arabizi uyu mukobwa nta kuba yamuvuga. Disikari isagahinda katangiye kuba kakica, gatangira kuba karira. Barakwereka umusore wacu yaratashye, arangije niko gutaha yatsa amatara. Agakobwa yasanze kari kurira ahangaha niko kuba yatangira gutera intambwe aza kegera. Ese Alice araza kuba yamenya ko uyu nguyu ari we mugabo we ndetse ari we uyoboye Kim Company. Kim yatangiye kubabaza sheri we, ati se sheri kuri kurira wabaye iki, ati byagenze gute. Alice niko gutangira kubabwira umugabo ati reka ejo mu gitondo tube twahana divorce. Kim niko kwamubaza ati ngo iki. Alice niko kwambwira ati wagiye kwa banyirukana ndibuze kuba nabura akazi kanjye, ati kandi sinshaka kubaho nabi wowe, ati sinshaka kubaho nabi kubera impamvu zanjye. Kim niko gutangira kwambwira ati sheri, ati byagenze gute kutari kumbwira ahubwo ukaba uri kurira. Alice niko kuba kambwira ati resho, ati ya waterfront garden project nendi gukoraho, ati hari umuntu wabashe kuba yayiba, ati none bari kuvuga ngo ni ngewe wayibye, ndangije ndayidesigninga cyangwa se ndayieditinga. Kim niko gutangira kwambwira ati
nabashije kuba navugana na CEO wanyu atari buze kuba yaguha andi mahirwe yo kuba wakorera design yawe. Ati kandi mu gihe uri kuba wayikora tugomba gushaka umuntu winjiye mu mashini yawe akaba yajyana design yawe. Naho ibyo gutandukana byose byo ube wabyibagirwa, ngiye sinatandukana nawe kubera ibyo ngibyo. Ati ujye wibuka ko umugabo wawe mpora mpari, ati kandi mpora ncunze umugongo wawe. Mwibuke uyu nguyu uri kuba wabimubwira niwe CEO wa kampani akoramo, ndetse ni nawe uyoboye cyangwa se utanga iriya mishinga bakora. Yaraye kumaza ati sari igitekerezo ufite cy'umuntu waba wabashije kwinjira mu mashini yawe. Agakobwa ati oya. Umusore niko kuba yamubwira ati rero turaza kuba twamushaka, ati kandi turaza kuba twamubona. Mwibutsa ko wadukorera subscribe utazakirwa na episode izakurikira iyi ngiyi, ndetse ujya no muri comment tubwire ukuri kumva iyi nkuru. Nubasha kuba wayikunda uze kuba washyiramo imitima myinshi, kandi ntiwibagirwe kuba wadukandira kuri like no kuba wadukorera share ku bantu bawe. Tuzahure ejo saa 2. Ciao ciao.